dufite onerewe nyiramahoro afia dufite onerewe twizere eva dufite onerewe mahirwe irene now tutaratangira inama yacu y'umunsi katumvikane ndi kubasaba ngo twitonde twagasema ngo dushaka icyatsi ni ukugira ngo abantu twabazaniye bumvirize neza ariko munyemere nsabe cyamani w'aka karere abakire muri uyu mwanya ni ukudutangire mutware urakoze uteguzi wita hunda kumva aka kanya byose ni ugushimira imana yatubyukirije turi bazima tugashobora kugera kuri uyu mwanya kugira ngo twumve amajambo y'abirindezi bacu bagiye kutubwira ikindi akwiriye muri uyu mwanya wa muyobe mwakoze kuza muri isanga mwakoze urakoze cyemana aya magambo ndi gusaba ndi kuyandikira ngo bari abagodagoda bafite positazi twadushaka kuzireba hano twagasaba ngo dushaka muri uyu mwanya twaje kumva ibyo abayobozi bacu bari baze